Se mwaheruka kubona na ryari? Murashije kumirwa na mbanza. Bavandimwe si inama zabo zijya zirangira ubundi. Gusa kubabona no kubareba birashimishije. Reka da. Komana urakoze nukuri. Rana duteye imbabazi umugana w'Abanyarwanda. Numva tutandimo rwose kuba nafata ariya amafaranga. Nyine amafaranga ntago yaruta amaraso y'umwana wacu kandi n'amaraso y'inyine y'umuryango. Ariko ntabwo ngewe icyo ndombereje ari amafaranga kubera ko ntabwo ari amafaranga. Sinza yagusabaho. Oya ntabwo nzaya gusabaho ngewe mba mfite salaire yanjye ngewe mfata. Ya buri kwezi kandi irampagisha. None rero kuba amafaranga uri kuvuga ngo ntabwo yagira. None se ku mwana tarakura. Umwana ntarakura nicyo kibazo. Ntabwo ubu ngubu mfite uburyo bwo kuba namukura kuri nyina. Ari muri ya rugo ngo ntange ngecyo. Oya ntabwo nasubirayo. Naho kumbwira ngo muninginge murenzi rwose ntago nge na ntago murenzi ntako ntagize ahubwo murenzi yashatse uko turwana sekibi sekibi we murenzi yashatse uko turwana yashatse kurwana nange ngo nivanga ngo mu bintu byungo by'umwana we niki kugera naho murenzi ibaze murenzi kugera naho nagezeyo akanga ko nkora ku mwana ibya DNS murenzi oya rega wishidikanye umwana ni wa murenzi ibyo kumya ngo tumuri ngo tukoresha ndi mayeri ngo kuburyo ngo tugaragaza ku mwana taruwe ibyo ntabo byashoboka mu majwana we Yesu we mana yanjye we Betty uraho neza mama uraho aho yaje we neza neza Yesu we ariko mama Yesu we mana we mana ndagushimye ndaguhimbaje urakoze mana nene nakubwiye ko nugarura Betty nzagushima mana we Beti amakuru meza sawa uziko nagiye ntazagaruka mare uziko nabibagirwa umva rero pe rwose pe nizere ko inzira ijya kwa Toni wayibagiwe wamaze kuyisiba mu mutwe wawe nizere ko utanabitekereza umva bitakongera no kubaho mare ibyo ngibyo ibyo reka tubireke wenda Oya nani impamvu yo kubireka Nese waretse nka tukaba tubiganira base Oya umva nacyo reka mbikubwire mbere yuko tujya mu nzu banzu nsezeranye umva kubanje hano suko wenda habuze ahandi najya urumva nuko mbuze ahandi najya nuko kwizeye gusa nizere ko ibi ngibi kuri ko mbona hangaha nkuko nabikubwiye kuri telefone nta muntu n'umubizi Oya nta muntu ubizi pe habe n'uyu numwe mare Ziko nabikubwiye kuri telefone. Yego. Nuko ndi hano. Ndi hano by'igihe gitoya. Kuberekeza. Impamvu naje hano. Muri mama yari buze muri iki cyumweru turi tugiyemo. Yari buze kundeba twe dufitanye gahunda. Ariko kubera yuko papa yahise amenya gahunda yanjye nawe. Mama yahise abihindura. Rumva twedufitanye gahunda kugira ngo tuze tubonane ariko nubwo twari bubonane ntabwo twe kububonanira aha nari bugire nte nari bujye mu rugo kwa Toni akaba ari hansanga ariko ubwo nubwo byapfuye n'ubundi gahunda yayikomeje kiriya cyumweru cyiza byanga bikunda mama yambwiye ko tuzabonana ko azaza kundeba akansanga kwa Toni oya umva impamvu nshaka ko nsanga kwa Toni urumva ntabwo nshaka ko amakuru yanjye y'ibyambayeho n'ibimbaho byose ntabwo nshaka kubimwereka Nshaka kugira ngo atagira ikintu na kimwe amenya. Hejuru y'ibintu byose binkorerwaho. Ushaka gusubira kwa Toni? Mariya nshaka kujyayo kuko byibuze mama afite ijambo ashaka kumbwira. Nshaka kugira ngo manze ngiyumve mbenye nyuma yuko mama amenya ibyanjye.
niyo mpamvu nshaka kumuwishura amakuru yose sha nge numvaga rwose nge numvaga bidashoboka pe umva mwana w'umuko wari waragwo wewe niko bege nyamaswa none nguzaswa umva reka nkubwire pe ntago nakwanga igitekerezo cyawe ariko nge umwanzuro wanje wari uwo numvaga ko utagombaga rwose kujya gusubira umpishe by'igihe gitoya n'ubu kuba sina ntago nari buze ngo mpitire konje kwa Toni ntago mbishaka kuko urabizi kuna nakwihanisha ibyo ni umwanya ibyo ni ibintu nzafatira umwanya nyuma y'igihe runaka maze kumva mama ikimuvamo sibyo wowe urambabarira ndumva ndi hano nk'icyumweru kimwe nyuma y'icyumweru kimwe ibintu byose bizaba byakemutse rero none urse ku twinjire mu nzu rero reka tujye mu nzu gusa nyine warutumye ntinja ushaka ko karibu mama ni karibu sha ariko ntabishye Yesu we murako n'ubutagabanyuka koko Vandi. Nu te ajungi Nu te ajungi să rezi. Oare că mi-e fie. Co? Cu curiozitatea mă frângă mici. Confuzi. E să nu am de cu curiozi. Acum e rimut cor. Vandi. Ui, vrei mă gambă. Uyu muryango nsigaranye urabizi twabuze data tubura mama tubura abandi bavandimwe bose rero utekereza gutyo mbabarira nakoze bikeya kubisigaye nsakora n'ibindi mbabara winera gahinda sibyo nuko yange nabikira ewe sibura kumagashyuha Yesu. Uracyabamara imbavu. Yesu. Kuchimana yabyeme. Umva. Uye kwiheba tuzo. Uzakira pe. Yaturemye ratuzi. Nzakora ibikwiye byose ukire n'ukuri. Ya miti nawe nakeneye kumariye urumva mu nda bitarimo kugabanyuka Imana yanjye we ndabikira ni koko se nawe ntagiye naravuje byaranze ubu nzabigira ni koko rero ya miti nakuguriye banzura muganga nawe yambeshye rwose cyangwa uzi ugenda uzindi bindi bimenyetso urake babura umutwe cyane kukimana yasimye ko ibintu bitubaho koko ngiye kuzasigara ndi nyakamo oya mbabarira sibyo ndakwinginze We turushyira umutima hamwe wirinde gutekereza kugiye gupfuza kera n'ukuri kw'Imana nge nzakora buri kimwe cyose gishoboka ndagusezeranya kandi sibyo muvandi basibumbura amaso ndebe gusezeranya ntago nzatumara ikintu kibi n'iki ngiki na kimwe kikubaho harimo n'urupfu nzagerageza nkore buri kimwe cyose ndaza gutangirana na senga Imana nyinginge basi isakunyiriza ntago nakubura kuki Imana ibintu yabitekereje koko kuki yashatse kubimbaho Oya. Hafi.
uracyari bwimunda cyane urumva ushaka kuruka nyine ni ibintu ariko wagakwiye kuba nawe waruzi ntabwo ari n'ibintu mba ngomba kubwiriza kumva gusa ko papa ari na akaza kuba nyine agatekereza gusubirayo utari wagira affection yo kuvuga ngo cyangwa se wumva ufite ishyaka ryo kuvuga ndashaka kujya kumureba byibuze nibyo burimo ndabizi ndabizi nta nubwo mbi nkuvye ariko wanareba umunsi byibuze umwe ukigomwa se ko agiye gusubira mu cyaro aya aya n'uzugira ngo nukuva mu gitondo ukageza nimugoroba kwigomwa ntabwo ari umukuvuga umunsi wose amasaha nabiri abahagije ufata isaha imwe uka isaha imwe yonyine cyangwa amasaha abiri ntabwo bivuze umunsi wose ukaza ukamureba ubu sinagenda mutabonanye aho urakunyishyuza kandi mbikubwira ariko ibaza ari nkawe wenda ari mama wawe uri nanjye sinjye kumureba yabifata ate se cyangwa wowe wabyumva bimeze bite oya yo uyu ntabwo umunsi ari wo gusaba imbabazi ntabwo mba ngomba kubikubabarira ibyo ngibyo ntibyagakwiye kuba ari ibintu nawe wibwirije ukavuga ati ibi byose ugiye gukora ikirere none amfakos yanditse kandi ngende gutekereza ko agiye kugenda vubanga ariko ye reka mwihorere basi numba ubona bitari wenda bibona bitakunda cyangwa se ubona hano umwanya wakomeje kubura uvuga basi dupange wenda ngenza kubwira umunsi muhure nyabugogo we duhure nyabugogo mwerekeje agiye gufata imodoka atashye kandi utabikora byagakwiye kuba ari nabyo byiza nyine kwa bo waza ukamusanga hano mu rugo ukamusanga mu rugo ute dutaye n'ubundi se nyabugogo ubundi ubwo amva we se kibi we waramemukiye narimbayeho nuje n'umuryango wanjye narubahwaga umuryango wanjye warashe uransenya urandimbuye Umucyo Movie Production yabazanye filime nziza cyane Ghetto High School ni seri ivuga ku banyeshuri abakobwa n'abahungu aho biyemeje kujya kuba muri ghetto aho kuba mu kigo nk'abandi kagurugero urwabe twishyura 1992 muri interinambere sibyo ubu ngubu burijeho 5 mwishyura 1995 ghetto ariye nibura amafaranga waza winjiza waza wishyura ghetto nibura ni 1100 susigaraje 1995 ibi byose biri gukorwa mu ibanga rikomeye aho ababyeyi baba banyeshuri bazi ko bari kwiga mu kigo Deja, sunt cum o zici! Babu, ce-a nu-și acolo abține? Cui fata bianzi? S-a cendă, ne vreau să ne rog. Leta mi cur. S-a cendă. S-a cendă, leta cu tera capite. Trebuie cu anii necoa, jeu cu unu. Tamu nu mgru meni cum bianzi. Batange cu ișura munge sombi. Curicira i firme kuko iri misomo rikomeye cyane iri guca kuri channel bita Umucyo Movie ntiragera kure kuko ubu tuvugana hamaze kujyaho episode 2 gusa